Ubwo ntabwo ushaka kwiteranya na Irene, kuvuga umukobwa we. Irene se yabipostinze ashimira Imana ko bibaye? Oya. Eh, Kubera iyo aza kuba ari byo, Irene yari kuba arimo arashimira Imana, sibyo? Eh? Iyo aza kuba ari byo, Irene yari kuba yapositiza ashimira Imana, tunashimira Imana ku mukobwa wacu. Umukobwa wacu yarongowe. Umukobwa wacu ni gute abantu Gute baranga? Ni gute nyine umuntu ugira ubumuga bwo kutumva no kutavuga arakara? Icyo kintu uri kucyumva? Icyo kintu kirimo kiraza gahoro, ariko gisobanura. Oya, ntabwo ndi gusobanura kuko wowe kinsubiza. Ni ukuvuga ko umuntu atumva atanavuga. Anavuge. Ni gute arakara? Acecetse. Bavuga nyine oya, ahubwo atavuga atanumva ko umututu ataranumva ahantu batukana. Ese bihuriye? Bihuriye twibeshya yuko bitumva bikatwumva, ahubwo bikabura ubushobozi bwo kuvuga. Yego, ntiyumva kandi ari kukumva. Yari akabura ubushobozi bwo kuvuga. Akabura ubushobozi bwo kuvuga. Agahita arakara rero. Niyo mpamvu nzashinga ishuri rya haso. Ibyo ni ibibazo bizajya bibarizwa mu kizamini. Ishuri rya haso, uzajya ubaza ibibazo nk'ibyo mu kizamini. Mu kizamini. Ubwenge karemano. Ariko babanze bumve icyo kintu. Noneho nicyo bita ngo tube nyine umuntu ntibajya bavuga se ngo tube ibiragi twipowere. Nicyo baba bashatse kukubwira, ubumva uceceke. Bwa bukomende umuntu asanga avuga ngo sinivanga muri politiki. Yego. Ubwo ntabwo ushaka kwiteranya na Irene, kuvuga umukobwa we. Irene se yabipostinze ashimira Imana ko bibaye? Oya. Eh, Kubera iyo aza kuba ari byo, Irene yari kuba arimo arashimira Imana, sibyo? Eh? Iyo aza kuba ari byo, Irene yari kuba yapositiza ashimira Imana, tunashimira Imana ku mukobwa wacu. Umukobwa wacu yarongowe. Umukobwa wacu uragaza mutwe ntagaswe. Ya, none se ba nyirabyo baba batabivuze ukabivuga? Ariko mama, ubu The Ben niba arimo aratekereza iki cya gikobwa, yo cya gikobwa, reka simbizi. Aba nabo bari hano ngo ziduhe neza, ngo ziduhe neza iki, mbahe iki? Twe twiganirira gutya mugahita mwikomereza, mwe tuje kwicurangira. Turirimbe. Hajya turi kuwa kangahe? Uno munsi si nko kuwa kabiri se? Ni kuwa gatatu. Ntumbwire ko ari kuwa gatatu. Wabona iwanyu ari kuwa kabiri. Ni kuwa kangahe, banyarwanda, banyarwandakazi, muri comment aho ngaho mumbwire. Kuwa gatatu. Mumbwire muri comment, uri kuwa kangahe? Wako. Yo. Umva rero. Ubu ushobora kudukubitira akaririmbo wayi, ariko se uracyahimba cyangwa wagezeyo? Ese iyo bavuze ngo umuntu yagezeyo, baba bashatse kuvuga ngo iki? Ese hari iyindi hit ugikeneye, ko hit uyifite yose? Uri kubona narapfuye, yagera iyo wapfuye wa muntu. Uwapfuye aba yaragezeyo. Ngo wagezeyo ntahabara. Oya, twebwe tuba twumva ko kugerayo ari ugufata hit nk'iyo ufite. Oya, ubu se njyewe ubu ngubu hashimirwa Abanyarwanda sha. Shimisha Abanyarwanda twumve. Reka mbanze mvuge Dumba. Ntabwo nari nzi ko umukobwa yamubabaza akarira icyo kintu. Uvuze? Ntabwo nari nzi ko ino ukuntu ukuze, sinzi imyaka ufite, ariko urengeje 25. Weaga urashaka ko nkomeza kukuvuga neza, wowe n'akagore kawe ka Miki. Mbona utugambo ku mihanda ngo Miki aroroshye, aga ngo Miki aroroshye. Sinzi koroha uko, ariko niba siniteranye naga ari mu rukundo, nabonye nacyo kivoma hafi. Sha, barimo barampa gift sha, muri abanyabwenge, ni ukuri kw'Imana. Siko mujya muha Godfather gift, nkibaza impamvu muzimuha nkayoberwa. Ni njyewe uzikwiriye, uretse ko muri ibi bigoryi abantu bakwiriye ibintu nimubibaha, mukagenda abanyabwenge mukomeze mumpe gift, mwebwe muzi gahunda ukuntu. Thank you so much. Nk'uwo mukobwa, nk'uwo muhungu ni umunyabwenge, azi gift umuntu zikwiriye, azi gift umuntu zikwiriye. Abantu muguma mutanga gift munyegere. Ngaho uca utamba, murumva. Ubwo rero mumbwire n'icyo mushaka, niba mushaka ko mvuga ku muziki cyangwa mushaka ko mvuga ku bugambo, ko ari byinshi byo kuvugaho, ko ari byinshi byo kuvugaho. Ko ari byinshi byo kuvugaho ra. Hari umuntu uvuze ngo Dumba ntabwo ugitwika. Umuntu arimo aravuga ngo Dumba ntabwo ugitwika, reka muboroke. Ubwo dushobora kuvuga ko rutwitse number one adatwika, kandi ubona ko ndimo ndatwika hano. Dumba ntugitwika, we genda Venom, ugende ushaka abandi batwika, ariko reka mwihorere. Mwihorere. Ni nkaho naba mbyemeye ko nagitwika kandi ndi rutwitse number one. So mumpitiremo icyo mushaka. Mushaka amatiku, mushaka tuvuge ku muziki, mushaka iki? Amatiku ndayujuje, amatiku arahari. Jolly we na Jolly ntabwo kiri muri level navugaho Jolly bye. Ubwo se nk'ubu Jolly njyewe ni icyo yazina nyiri kuvuga kuri Jolly kweli? Jolly ntabwo kiri mu bantu navugaho namukishijemo ijisho, ahubwo ishanga. Ahubwo ishanga Jolly we namurangije, namucishijemo ijisho, ntabwo akiri mu bantu nakwicara hasi ngo mvugeho. Vestina, tuvuge kuri Vestina ishanga cyangwa Vestine, cyangwa tuvuge umuziki? Rega umuziki mwarawanze. Mbega ibi byana, mbega ibyana! Ariko ni ukuri ko Abanyarwanda ntabwo mwiyubaha. Mutanga gift, ariko muguma mutanga gift, nawe ugiye kureba no gusabiriza abantu babyubaha. Reka maze ntimuzavuge mwebwe nimumpa gift ngo kubera sinsabiriza. Abanyarwanda ko mukunda ko abantu babagira ngaho mumpe gift, mumpe gift, ndapfukamye basi. Icyumba cya hip hop nta kintu gifite kibwira abaturage. Icyumba cya hip hop, icyumba cya rap cyo, icyumba cya rap cya endizapu cyarabaye icyumba cya weed. Urumva, icyumba cya rap cyabaye icyumba cya weed. Twagiye gusanga icyumba cya rap, njyewe nka Dumba, abantu banzi barabizi ko nabayeho umuraperi, biranga. Njyewe nararapye biranga. So rero ni ukuvuga ko iyo mvuze ngo icyumba cya rap cyabaye icyumba cya weed, ntabwo aba ari ugupfobya injyana, ntabwo aba mpfobeje injyana, ahubwo ni ukugira ngo iyi njyana yacu, ahubwo abantu bayijemo barayangiza. Erega ibi bintu nabyo abantu bajya babihubukiramo. Usanga umuntu, abahanzi turaje turarwanye n'abapromota, turapromota izi ndirimbo nk'iki n'iki n'iki, umuntu akubise hit, indirimbo zibaye ku mihanda, and then umukire akaviriya ngo aravuga ngo agiye gutegura ibitaramo. Ugasanga umukire ntabwo ashobora kumenya na nimero y'umuhanzi aho ituruka, aho iri, ngo waboy waje. Uyu umukire ntabwo ashobora kumenya na nimero y'umuhanzi aho iri. Yarangiza ngo arimo arategura igitaramo cya rap. Umukire ateguye igitaramo cya rap, ngo arimo aratumira Nesa, agenda kuri account. Ariko Nesa, namwe mushaka ukuntu ba Nesa bashaka ukuntu ba verifying account zabo, akagenda agafata aka account kanditseho Nesa, agenda akandikira avuga iki. Umwana bamwita Nesa, nta nubwo azi ibintu by'imiziki, ntaki. Umwana aramwandikira, anamubwira ati: "My friend, njyewe ntabwo ni Nesa." Probably urimo uravuga Nesa w'umuhanzi. Wowe urategura igitaramo cya rap, udashobora kumenya n'abantu bashobora kugira nimero z'abo baraperi. Urwo ni rwo rwego nyine rw'abantu baba bateguye ibintu. Njyewe mvuga ati wateguye icyumba cya weed. Urumva, wateguye icyumba cya weed, ntabwo wateguye icyumba cya rap. Ubwo ni ukuvuga ko twebwe twabifashe nk'ibintu. Ubundi abaraperi ni iki ngiki kibaranga? Ikintu kiranga abaraperi ni iki? Kuvugisha ukuri. Ikintu kiranga abaraperi, ya mpano ndimo ndagushyiraho, ariko probably kora request, kora request hano nyibone hasi kugira ngo ngushireho. Urumva, ikintu kiranga rap ni ukuvugisha ukuri, ni ukuba ari abantu bari tough, badafite ikintu batinya. Rap irangwa no gushyigikirana, rap irangwa n'urukundo, rap irangwa n'ibintu bya kigabo. Rap ntabwo irangwa n'amashari, rap ntabwo irangwa n'agahimano, rap ntabwo ari ibyo biranga rap. Ukajya kubona wowe umuntu ukozera, urimo urategura igitaramo cya rap, ariko urimo urahimana ma uteguye igitaramo cya rap, ariko urimo urahimana. Icyumba cya rap twarangije, icyumba cya rap dukuyeho ibibiriti gusa, nta kintu kizima twakuyeho. Yabano yigendeye he? Na yamanukura request ya mpano nawe. Yamanukura request, ndimo namushyiraho, ariko ntabwo arimo araza yo. Uri kure, kuri kure kuri kure bro. Ndi kure nyine, ndi kure nk'aho mva. Ngo? We pazo. Yo yo yo. Tereza phone yo, tereza phone eyo mbwagwe nawe agala kwononeka. Ntya? Abeere kumpi, ali batwala. You mean Kiriya, kiriya, kiriya awe what? I'll steady. Steady. Cyakabi. Niba mwashyizemo iyo filtre, mwashyizemo iyo filtre yama. Tewali baba, tewatete tukozesa filter sebo. Ya mpano, ko wabaye mwiza. Uzi ukuntu ndi mwiza nagize. Nari nzi ko Harya mwiza mwabundekeye. Ariko yama Yo. Bwira abantu umuntu wandikiye indirimbo Sifa. Ntabwo namuvuga sha. Ntabwo Namubwira ngo muvuge se. Ariko numva umutima utangiye gutitira ko mbitinye, ko mbitinye, uzabibwirire cyangwa umukobwa mushiki wawe bamurongoye. Ntabwo mbibonye nonaha, ariko se buriya nibyo? Mushiki wawe ngo bamurongoye. Sakuze se ubwo? Buriya kwishyura imyaka 18. Utayujuje se, leta yashingira umuntu utayujuje? Cyangwa bajya batubesha iyo baje kuri kamera. Vestine akwije imyaka 18. Ahubwo afite 21. Wumva. Ahashyira 22. Uzi ko mu Rwanda ngo bashyingira umuntu ufite 21? Bashingira umuntu afite imyaka, cyangwa ni ibihuha? Abona ari hit n'ibinyamakuru uko bya abona ari hit. Vestina ntabwo baje, Vestina ntibaje ari abana b'imyaka 14. Oya, wabona bari aho kuba ariho baraje mu muziki w'umuntu batereta. Bose bafite imyaka ingahe? Vestina bamaze muri uru ruganda imyaka ingahe? Simbizi. Si ibintu byose kubyikuraho, abantu baragukanze ngo uvuga cyane. Ni nka kwa kundi uba uri kumwe n'umuntu ugira amagambo, uri kumva ari kuvuga umuturanyi wawe, rero ukajya ubona ntabyo nzi pe. Abantu barakubwiye ngo dume mubwire uwo mwana agabanye amagambo, ngo mubwire uwo mwana agabanye amagambo. Amagambo se ajya ashira, azashira umwuka wanshizemo.